Ari différence, ari gutsinda Rayon Sport, ari gutsinda Muhazi, intsinzi iba ari intsinzi kuko ntayitanga amanota arenze atatu. Ariko perezida, mbere y'uyu mukino Icyiza ni ugutsinda avec manière, nicyo navuga. Abantu basanzwe bakuzi nk'umuntu utangaza cyane imbere y'umukino nk'uyu nguyu. Nabirekeye Mutabaruka na Robeni kugira ngo bakomeze batangaze nabo. Wavuze ngo avec manière, avec manière, wabibonye noneho? Nose Ikipe ya twabonaga n'icyo ikipe yari athlétique, ikipe yakinaga, ikipe yagerageje gukera uburyo bushoboka, na Felicitan na Boneri antuka yakoze akazi gakomeye. Ntekereje yuko kandi urebye mu by'ukuri, ntekereza yuko twagize amahirwe make, twari kuba wenda twarangije mi-temps ya mbere dufite nk'ibitego bitatu ugereranyije. Ibanga ni irihe, perezida? No, ni ugufata abakinnyi bashaka gukora. Nibyo nahoze mbabwira, ni kumva ko wakinnye umupira ukaza ukumva ko wageze iyo ujya, udashaka gukora ibintu ukabyica. Aho kugira ngo ube mu kabari utekereza kuba mu rusengero utekereza kujya mu kabari, uvuga ngo uyu pasiteri yarangije nkajya kwinywera, birutwa nuko waba mu kabari utekereza kujya mu rusengero uvuga uti: "Mana, wambabariye hangover ko zinyishe." Iyi kipe mubonye yari ifitemo abakinnyi bo muri junior barenga bane, sibyo? Kuko ubwo bushake, izo mbaraga mubonye, umukinnyi mwarimo museka ngo Kabanda, Kabanda, uyu mwataka, nta n'umwataka uri mu Rwanda ufite ubwenge nk'ubwe. Uyu munsi atsinze ibitego bibiri, ageze amahirwe make ari gutsinda hat-trick. So ntabwo rero wamugereranya na Jumeko, ahubwo Jumeko yamwiciraga umwanya, sibyo? Hari amahirwe rero siporo igize nuko hari n'abakinnyi bacu batarabona ibyangombwa. Uyu munsi mwari kubona ibintu bitaraba i Nyarugenge. Perezida, twakubonye inshuro zitandukanye wiramantira imisifurire y'umunsi wabibonye. Wowe wayibonye ute? Ndashaka kumva. Wowe uko wayibonye, ukora umunyamakuru ugomba no kwanariza, uzajya n'ibyo ubwira abantu. Wowe wayibonye ute? Ndashaka kumva. Wowe wayibonye ute? Ndakubaza, wayibonye ute? Ko wari umunyamakuru ugomba no kubwira imbaga y'abantu benshi. Wewe, Mubwire neza. banyamakuru, mwabibonye mute mwebwe? Neza cyane. Ibyo mwabonye rero muzabisesengure. Nicyo wababwira se? Icyo nababwira cyihese ubuse ko umupira ubera ku karubanda, wari kuri televiziyo, abantu bawurebaga, namwe mwari muhari. Ubuse ko murashaka mvuga iki? Perezida, twabonye umudefanseri central wasimbuye Ariko Kwizera wamubonye? Aimable. Yego. Nomero kabiri. Hakizimana Adolphe. Partnership uyu munsi ubona ko byakunze, wamubonye ute wowe? No, ni umudefansi, kuko ni umudefanseri twaguze contrat ye muri Musongati kimwe n'abandi bakinnyi babiri dufite b'abataka twazanye n'undi mukeriyateri. Ntekereza yuko mu kwa mbere kera twakoraga amakosa, muribuka tuzana abitwa ba Smokayo, ba Blessing. Kugura umukinnyi wo mu kwa mbere uje gukora test, birangira abaye nk'umwataka wa Rayon mwabonye. Ni ukuvuga ngo niba mu kwa mbere uguze umukinnyi, mena coffre ugure umwata, ugure umuntu wari uri muri compétition. Niyo différence. Ariko perezida, nagira ngo tuganire gato ku mukinnyi Maripangu. Umufata nka peteroli iri mu butaka idakorwaho ikomeza kuba nziza, cyangwa nk'imodoka Sinshaka iparitse gutesha umutwe gusa? Maripangu. Maripangu ni umukinnyi mwiza. Kuba utamugurisha wenda? No, kugeza uno munsi wa none, s'il vous plaît, buriya ndakubwiza ukuri, niba ari umukinnyi wa Gasogi ni uwa Gasogi. Umuntu wa Gasogi udakunda ibyishimo uyu munsi, ariko murebe n'uriya wari wambaye nomero 4. Baramushaka. Wamubonye wari wambaye nomero 4? Muzi izina rye, muzi imyaka tumaranye. Uriya mukinnyi twamubonye afite imyaka 10, sibyo? Bavuye muri Abamuzi Fremont. kuri Kigali Parents. Uri gukingiriza. Kugeza uyu munsi wa none aho niho mugomba kubaha rero uburyo Wigeze Gasogi. kutubwira uti umuntu wese nawe ikintu cyose nakigurisha uretse Uretse Zana umuzamu offre. n'abana. Ntazaje. Zana offre. Offre zirahari, ariko offre zose siko uzifata. Iyihe value? Iyo value ubona akwiriye nawe urabibona. Miliyoni 100. Miliyoni 100. Ariko mwabonye Muderi Akbani, mwaheruka kubona umukinnyi nk'uriya ryari? Kuki mutishima? Erega umuntu najya muri Rayon agakora amafuti muzamushima, ariko ukoze ibyiza muri Gasogi muzamuminiza mvuge ko ari umukinnyi usanzwe. Izo mvugo muzihindure. Thank you. Twigire one for the road, tubisesengure va murangi.